iyi kaminuza itugiriye akamaro kandi icyo twigiyemo gikomeye nuko umuturage niwe nyakubahwa perezida wa Repubulika yagiranye nawe igihango kugira ngo atere imbere tujye mu bihugu koko bifite agaciro nkuko yifuje koko igihugu cy'u Rwanda gikomeza kugira agaciro kandi kugira agaciro nuko umuturage agira imibereho myiza ubu twese rero turahagurutse tugiye gukora tugiye kuva mu biro tugiye guha umuturage agaciro mu bimukorerwa byose ku buryo iterambere ari ryo tugiye gushyira imbere kugira ngo u Rwanda rwacu rukomeze guterwa ishema no buyobozi bwiza bufite nka nyakubahwa perezida wa Repubulika nk'abajyanama rero turasabwa kubera ijisho abaturage tukagabanya amagambo tukagabanya inama tukagabanya kuvuga tukajya mu ngamba tukajya mu bikorwa ese tukamenya n'umuturage ibyo yakorewe biramushimishije tuganire twese tukomoka mu midugudu turi no mu masibo umuturage nashyirwa ku isonga araza gukemurirwa ibibazo bye naba ari twebwe rero tuba twabangamira iterambere ry'abaturage iterambere ry'igihugu ahubwo tujye mu ngamba abagera kuri 336 nibo bari bamaze icyumweru bahugurirwa mu ishuri rya polisi igishari mu karere ka Rwamagana ku nsanganyamatsiko igira iti umuturage ku isonga Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda.